Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kuko tubagezaho video zuba ku rukundo aho kugira ngo rusenyuke uyu munsi rero ndagira ngo mbahe ibimenyetso bizagufasha kumenya umukobwa udashaka yuko mukundana cyangwa se utishimiye kuba mu mubano mushobora kuba murimo wowe utekereza yuko ibintu bimeze neza ariko mu byukuri ibintu bitameze neza. Kurikirana rero ibi bimenyetso kugira ngo umenye aho uhagaze ndetse n'ingamba ushobora gufata kugira ngo ubuzima bwawe bugumye bumereho neza. Hari abantu bumva iyo badakundanye nta mahoro bafite bigatuma bava mu mubano umwe binjira mu wundi kuri bo nta mwanya wo kuruhuka bagira. Bumva ko hari icyo babuze iyo batabonye uje mu buzima bwabo kubuzuza. Icyo nakubwira rero cyangwa se icyo nakwereka kano kanya nuko utifuza ko wabana n'umuntu uteye utyo. Uburyo urimo kureba akwitwararikaho n'ibimenyetso mu by'ukuri simusiga bikwereka yuko utagomba kubana nawe. Niba ujya wibaza kuki kanaka urugira abo bakobwa batandukanye ubona hirya no hino badakundana kandi ari beza, igisubizo cyoroshye ni uko bishimira kuba single. Abakobwa benshi suko babasha kugira ngo binjire mu rukundo baryoshye nk'uko ubibona hirya no hino. Aba bakobwa rero ni ukuri bahora bishimye kuba bari single kandi bakumva yuko bategereje n'umutima wabo wose kuba bahura n'umugore sore wabuzuza kugira ngo urukundo rwabo mu by'ukuri rugire intego kandi rufugire icyerekezo kuko niyo aba ari we wishi yabo. Reba rero ibimenyetso hano ngiye kuguhereza simusiga kandi uzabona kenshi gashoboka bimuranga kuko muri we bitamurimo. Yica gahunda kenshi gashoboka. Ushobora kumuhereza gahunda uyu munsi uti turahura cyangwa se dufite plani runaka iyi n'iyi kuko uzi neza yuko mubanye nawe igihe kitari gitoya. Kumva yuko kumuha gahunda ari ibintu byoroshye ariko akenshi gahunda zawe arazica kuko nta importance abihereza kuko iyo ukunda umuntu mu by'ukuri umubonera umwanya kenshi gashoboka. Mu gihe rero ubonye yuko ari kwica gahunda nuko ari kwirinda kuba yabonana nawe kenshi gashoboka kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi atazagira nayo marangamutima cyangwa se atazagira niyo connection hagati yawe nawe. So rero icyo ni kimwe mu bintu bishobora gutuma aba yica gahunda zawe kenshi gashoboka. Uzasanga akwandikira gakeya gashoboka cyangwa se aguhamagara gakeya gashoboka. Iki ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri nta mwanya wawe afite kuko ugufitiye umwanya nta kuburira kuguhamagara cyangwa se kukwandikira kuko abashaka kugira ngo amenye uko ubuzima bwawe buhagaze umunsi ku wundi, umunota ku wundi, isaha ku yindi. So mu gihe rero wabonye yuko ni wa muntu wandika kuko yabonye ko wanditse, ni wa muntu uhamagara kuko yabonye ko umaze icyumweru uhamagara noneho akivugisha ati ariko reka nanjye ngerageze uyu munsi. Iyo rero ubona yuko yanditse hello ijambo rimwe cyangwa se akahamagara iminota mikeya ukabona yuko muraganiriye akagusezera yihuta ati hari ibintu mpugiyemo hari akazi ndi gukora ukabona nta mwanya afite wo kukuganiriza kabisa cyangwa se kukwandikira, icyo ni ikindi kimenyetso simusiga. Arakunaniza kenshi gashoboka akakwereka yuko mu by'ukuri atari tayari yo kwinjira muri urwo rukundo rwanyu. Kuri wowe ushaka kuba ushaka umubano uri seriye ku buryo wumva uti ndi tayari ubu ngubu kabisa ibintu byose nshyize iruhande kuko nshaka kugira ngo mbane n'uyu mukobwa ndamukunda ndumva ubuzima bwanjye bwose hari kumwe nawe ikintu icyo ari cyo cyose kitagenda neza muri njyewe. So kuri wowe rero kuba wafashe uwo mugambi ariko akaba kwereka yuko atari tayari, icyo ni ikindi kimenyetso kikugaragariza yuko niba yabivuze rimwe akabivuga kabiri akakwereka ko hari ibintu byinshi byiri kwitambika mu buzima bwe bituma atabasha kuba yakubonera umwanya kugira ngo mukundane, icyo ni ikindi kintu ugomba kwitondera. Irinde kumuhatira ikintu kitamurimo.
iyo watangiye guhatira ugahata ni ikintu nakubwira yuko kizakuvuna cyane kuko nibyegera imbere gatoya ukabona yuko wataye umwanya wawe ni ibintu bizakuvuna. Tekereza urugero iyo bakubwiye gukora nk'ikintu wumva udashaka bakagumye bagahata ufate n'urugero rw'ishuri hari igihe ubona nko kuba wafata ishami runaka ngo ugiye kuryiga ariko ukumva birakunaniye ukumva nta kigenda ariko ukaba ufite abantu baguhata ati bikore kuko bifite avantage cyane ariko kuri wowe ukumva bitakurimo hari igihe wumva koko ubaye jene cyane. Is the same rero kuri uwo mukobwa kuba wamuhata ukamuhata ariko kuri we bitamurimo ni byiza yuko usa nkaho wicuma usubira inyuma ukamuha umwanya we kuko mu by'ukuri nta mwanya gufitiye. Mu gihe ubona yuko imbaraga cyangwa se umwanya wawushyira mu bintu ukabona umuntu ntago abyishimiye cyangwa se abibone ko ari iby'agaciro ni byiza yuko nawe kuri wowe ubifatiramo isomo ukavuga uti ibi bintu byose ndi gukora ariko nta nyungu mbibonamo nta kunyereka yuko nanjye ndi uw'agaciro cyangwa ibyo ndi kwerekana bifite umumaro ni byiza yuko mu by'ukuri ubihagarika hakiri kare. Uzasanga uyu mukobwa yirinda ikintu icyo ari cyo cyose kiganisha ku mubano wanyu. Aha ngaha ni ikindi kimenyetso simusiga. Iyo ufite gahunda n'umuntu iyo uri gukundana akenshi muricara mugacocora mukaganira ikintu icyo ari cyo cyose kerekeranye umubano wanyu aho muvuye aho muri kugana ndetse ibintu byinshi cyane igihe rero ubona yuko ari kugerageza kubyavoidinga ntashaka kugira ngo mubiganireho urabona ko ibintu byose yabifashe simple urabona yuko uri kuzana sije ikintu kerekeranye ku mubano wanyu ukabona bikwepesheje hirya akajya hirya hino ukabona yuko ni ibintu bitamufasheho icyo ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko ntago ari tayari yo kwinjira mu rugo rukundo rwanyu. Uzabibonera akenshi niba umubwiye uti ese ni cyo ukunda ni kiwanga azirinda no kubikubwira akwereka yuko ntabwo ari igihe cyo kubiganiraho kano kanya reka dufate umwanya haracyari kare nibwo tukimenyana ndumva atari ngombwa yuko nakubwira ibinshimisha cyangwa se ibinshimisha cyangwa se ibimbabaza you know akabikubwira uko nguko ukabona yuko ari ibintu biri simple cyangwa se akirinda kukubwira muri makeya uwariwe. Icyo rero ni ikindi kintu ugomba kumenya ukafungura amaso ukabona yuko uyu mukobwa mu by'ukuri arimo arakubyinira ku mubyimba aho kugira ngo amenye icyo wowe ushaka ndetse n'icyo umushakaho. Uyu muntu uzasanga mu by'ukuri agusuzugura cyangwa se nta gaciro aguhereza. Iki ni ikindi kintu ugomba kwitondera ukareba ugafungura amaso uburyo uyu muntu akuganiriza uburyo uyu muntu akuvugisha ese ni ikihe kinyabupfura kwereka ese ni iki ubona mu by'ukuri gitandukanye n'ukuntu akuganiriza n'abandi. Akenshi iyo usanga umukobwa azi neza yuko umukunda kandi yuko hari icyo umushakaho watabishaka hari igihe ijwi rye rinahinduka ukabona atangiye kuba empoli imbere yawe atangiye kubwira amagambo mu by'ukuri adafututse ugasanga ari gutuka cyangwa se arakubwira n'importe quoi kuko azi yuko anytime uraza kongera ukagaruka. So iki ni ikindi kintu kiguhamiriza yuko nta rukundo agufitiye kuko mu gihe akubahutse akakubwira ibyo yishakiye byose nawe ukabyakira uko biri icyo ni ikimenyetso kitari cyiza kuko urimo uricisha bugufi cyane kandi ibyo bintu bishobora kwangiza umubano wanyu nta gaciro azagufata nk'umuntu udafite ijambo muri urwo rukundo. So mu gihe rero wirinze kuba wareka umuntu akuyobora uko yishakiye mu rukundo akubwira ibyo yishakiye agutesha ku gaciro kandi wari wifitemo ni kimwe mu bintu ugomba kwirinda. Uzasanga kandi uyu muntu uyu mukobwa yifuza ko ugumya kumufata neza. Aha ni ba bakobwa babandi barya amafaranga abatipe ba bakobwa muzi neza yuko ikibabeshejeho ni ukuba barunguruka mu mufuko w'abasore. Iyo rero uyu mukobwa azi neza yuko umufata neza akaba ari cyo kintu agucaho gusa mu by'ukuri ariko nta rukundo agukoresha gusa nta kindi kintu akubonamo uzabibona yuko
nta kindi gitumye aguma muri uwo mubano wanyu. Azagumya akora uko ashoboye kose akugumya aho ngaho, akugumisha aho ngaho, kuko ashaka kugira ngo ibyo bihe byiza uko kuba wa musoro ukajya kumugurira buri kintu cyose, kuba usora amafaranga uko wishakiye kose, azakugumisha aho ngaho. Ariko mu by'ukuri nta rukundo, kuko iyo ubona yuko ari kurunguruka mu mufuko wawe akoresha buri kintu cyose, ukagera naho ujya gufatisha amadeni cyangwa se uhindura uko wari uri kugira ngo ugumye umunezeze, icyo ni ikintu nakubwira yuko nta rukundo. Urukundo ntabwo rushingiye mu mufuko, urukundo rushingiye ku mutima. Mu gihe wabonye yuko rero ariko ari kugukoresha, ugomba kuvanamo akarenge kawe hakiri kare. Ikintu cya nyuma ahanga uzasanga uyu mukobwa yirinda kenshi gashoboka contact iyo ari yo yose yerekeye ku mubiri ishobora kuba yaba hagati yanyu mwembi. Ahanga mbivuge clear, azirinda kuba yakwegera cyangwa se akubwira ati dusomane cyangwa se umukoreho cyangwa se you know, bya bintu byose uzi neza biri muri romantic. Azirinda yuko mubikorana, kuko nta rukundo agufitiye. Iyo ubona yuko umaranye n'umukobwa amezi ane cyangwa atanu, mumaranye igihe runaka, ukabona yuko kuri wowe no kugira ngo ukore ku musatsi we cyangwa se ku bitugu bye cyangwa se ahariho hose, ubona yuko ubiri byo kugira ngo unarenze ukuboko ku rutugu rwe, icyo ni ikintu kikwereka yuko hari ikintu kitagenda hagati yanyu. Kuko iyo wisanzura ku muntu, iyo mufitanye urukundo ijana ku ijana, n'umubiri we mu by'ukuri urawisanzuraho. Ariko bitavuze yuko hatari ikintu cya bariyeri cyangwa se ikintu umuntu agenderaho, kuko akenshi buri muntu wese aba afite ingamba z'ubuzima bwe. Bitavuze yuko ushaka kuba niba ukundana n'umuntu ibintu byose uri tayari yo kugira ngo bigereho, oya, si ibyo ndi kuvuga. Ariko hari ibintu bikeya bishobora kukwereka yuko mu by'ukuri akwishimiye, nko kugukoraho byonyine cyangwa se kugusoma, you know, ibintu biri simple ariko bitari deep bigerekeranye, nko kujya mu buriri mukaryamana aho ngaho ho. Biterwa n'umuntu uko ateye kandi uko amaze igihe akubona cyangwa se akwisanzuraho. So ibyo rero nibyo bintu naringiye kubabwira, bikwereka yuko umukobwa mu by'ukuri iyo atakwishimiye akwigaragariza ubu buryo uko nabubabyiye. Niba nawe rero ufite ubundi buryo ushobora kuba ubona cyangwa se uzi, aho hasi muri comment, nkunda cyane iyo mubinsangije, kuko n'abandi baraza bakabisoma kandi bakamenya uko bahagaze. Ntiwibagirwe rero guha iyi video like, kuko akenshi iyo ukubise like cyangwa se ukayisharinga, ni kimwe mu bintu bishobora gutuma abantu bamenya ko iyi video mu by'ukuri ifite message yubaka aho kugira ngo isenyuke. Ntugende rero nyuma yo kumva ibi biganiro udakoze icyo kintu nk'uko nkibasabye. Murakoze cyane rero, Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.